Turahera ku murongo wa 7, turasoma uwa 7 n'uw'umunani gusa. Reka dusome ubuhanuzi bwa Yesaya, ni ibice 50, igice cya 54 n'umurongo wa 7, turasoma n'uw'umunani. Amen. Haravuga ngo: "Mbaye nkuretse akanya gato, ariko nzagukoranya ngufitiye imbabazi nyinshi. Nakurakariye uburakari bwinshi, bituma nkwima amaso akanya gato, ariko nzakubabarira nkugirire imbabazi zihoraho, niko Uwiteka Umucunguzi wawe avuga." Amen. Amen. Reka twongere urwandiko rwa Yakobo, igice ni igice cya 1, umurongo wa 12, dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo: "Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranyije abayikunda." Amen. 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 Yesu ashimwe. Amen. Dushimiye Imana ku mwanya mwiza yaduhaye n'ijambo ryayo duhaye kugira ngo tubashe kuriganiraho. Ni ijambo nahaye umutwe, ngita guceceka kw'Imana. Guceceka kw'Imana, iziceceka atari uko ibuzi ibyo ivuga. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo Imana yacu ni Imana ivuga, ni Imana yumva, ni Imana ikora, ariko hari igihe iceceka. No mu gihe cya kera ku bwoko bwa Isiraheli, hari igihe Imana yavugaga, ikababwira, ikabacaha, kuko bwari ubwoko bwayo. Imana niyo yari umuyobozi wabo, yarababwiraga ibyo bakwiriye gukora, yabashiriyeho amategeko yo gukurikira, ibashiriraho amabwiriza yo kugenderaho. Ariko hamwe n'ibyo, Imana yabona bayataye, Imana yabona bayaciyeho, igaceceka, ahubwo ikabahana ibihano bikabije, kandi ikicecekera. Ariko twasomye ubuhanuzi bwa Yesaya. Yesaya yari umuhanuzi ukomeye mu bahanuzi bariya 5 bakuru, cyangwa abo twita abahanuzi bakuru. Si uko aribo bakuru mu myaka, ariko barabidusobanuriye neza, mwarabyumvise ko aribo bahanuye imyanya miremire, cyangwa se bahanuye ibintu byinshi. Yesaya ari mu bahanuye ibintu byinshi. Imana yamugendereye kenshi, imwereka iby'ubwoko kenshi, abihanura kenshi, kandi abibwira abantu kenshi. Abana b'Isiraheli kenshi baracumuraga, bakava mu bwiza bw'Imana, bakava mu mategeko y'Imana, bakava mu byo Imana yabahaye. Ariko Imana ntiyaretse kubagenderera, Imana ntiyaretse kubatumaho ubutumwa, cyangwa se ngo ibwire abahanuzi bayo ibyo bakwiriye gukora, cyangwa se ibyo bateshutse. Twasomye ubuhanuzi bwa Yesaya Imana yabwiye Isiraheli kubera ibicumuro byabo bari bakoze. Imana iravuga ngo kubera ko Imana yari yabarakariye, bari bagenze kutariko, bari basenze ibigirwamana, Bimika izindi mana zitari Imana. Imana yacu ni Imana izifuha, zikenera yuko tumaze kuyimenya ariyo tugira iya mbere, ariyo dusenga, ariyo twinginga, ariyo dutakira, ariyo tubwira izacu zose. Ariko iyo tuyitaye tukaja mu bindi, Imana irafuha. Amen. Imana imaze gufuha, Isiraheli yagiye mu byangwa n'Imana, ibitanejeje Imana, ituma uyu muhanuzi Esaya, iramubwira ngo: "Genda ubwire ubwoko bwanje, ubabwire ko mbaye mbaretse akanya gato." Natekereje ndetse Imana yarabivumburiye, cyangwa ko ari ukugira ngo ibereke, kugira ngo nabo babashe kugaruka. Aravuga ngo: "Mbaye mbaretse akanya gato, ariko nzabakoranya mbafitiye imbabazi." Amen. Bamaze gucumura, Imana irabatatanya, baja mu bunyage, baja mu bihugu bitandukanye. Imana isa n'ibaretse akanya gato, ariko Imana ntizitureka rwose, izitureka akanya gato kugira ngo twikubite agashi, twigarure. Imana iravuga ngo: "Mbaye mbaretse akanya gato, ariko nzabakoranya mbafitiye imbabazi nyinshi." Ibyo bicumuro bakoze nibyo byatumye Imana ibima amaso, Imana ibarakarira uburakari bwinshi. Ariko iyo Imana iturakariye, tukemera natwe kuyigarukira, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo: "Nimungarukira nzabagarukira, nimuntabaza nzabatabara." Imana izitugarukira, Imana ikatubabarira, Imana ikatuzaho ifite imbabazi nyinshi kuko turi abana bayo. Amen. Birababwira ngo: "Nzabagarukira," cyangwa se nzabababarira, kandi nzabagirira imbabazi nyinshi, kandi imbabazi zanjye zihoraho iteka, niko Umucunguzi wawe avuga. Amen. Imana ibatumaho ubu butumwa, irababwira ngo: "Nubwo mwagenze nabi, nubwo mwagenze uko utariko, ariko nimungarukira nzabagarukira." Amen. Nimuntakira nzabatabaza. Amen. Imana ibanza kubareka gato kugira ngo barebe ko Imana bahaye basenga z'ibigirwamana zidafite imbaraga zihwanye n'Imana ihoraho ya Isiraheli. Imana irabareka gato, barakubitika, baratahura, bamenya ko Imana bakurikiye idahuye n'Imana yabo, bamenya yuko ibigirwamana bakurikiye bidafite imbaraga nk'Imana yabo. Akenshi Imana hari aho itureka kugira ngo itwigishe, izitureka gato kugira ngo turebe, dukompare, tumenye yuko Imana yacu twataye ariyo Mana ikomeye, kugira ngo tubashe kuyigarukira. Amen. Imana ntiyabaretse, Imana yabagiriye neza igihe bayitakiye, igihe bayambaje, igihe bayitabaje. Imana yongeye kubagarukira. N'ubu yitwa Imana yabo, n'ubu yitwa Imana ya Isiraheli. N'ubu, nubwo bakoshe byinshi, nubwo bataye Imana kenshi, nubwo bayitaye kenshi, ariko Imana yongeye kubagarukira kandi ibagirira imbabazi nyinshi. Imana yacu ni nyembabazi, Imana yacu izitubabarira, kandi dufitiye imbabazi nyinshi cyane. Birashoboka ko Imana yoceceka mu kibazo cyawe, birashoboka ko Imana yoceceka mu kibazo cyanjye, birashoboka ko noba nagize ikibazo Imana igaceceka, birashoboka ko wowe ufite ikibazo runaka, ugasenga cyane, uri umukirisitu, ukarira cyane, ugafunga amafungo, ugasenga cyane, ukabwira Imana, ariko Imana igasa nkaho idahaye ikumva, ugaza usenga ugasa n'uwakubita ku rutare. Ariko za wibuka yuko Imana izi ivuga ngo: "Mbaye nkuretse gato gato kugira ngo wisuzume, wirebe ko ayo masengesho uhawe usenga nta kibazo ufitanye n'Imana, ayo marira uhawe urira kuko nta kibazo ufitanye n'Imana." Imana ntizireka kumva amasengesho y'abera, ntizireka kumva amasengesho y'abanyakuri, ntizibireka. Ariko hari umwanya itureka, turaja kubyumva cyangwa se turaja kubyiga, turebe igihe Imana izibanza ikatureka n'impamvu zituma itureka gato. Ariko nubwo yotureka muri ubwo buryo, mu buryo bumwe n'ubundi tugiye kuvuga, Imana izikenera yuko twihangana, tugakomeza umurego wacu wo gutakira Imana, Imana yacu rurema, Imana yaturemye. Muri uko guceceka cyangwa se muri uko gusenga cyane, ugasenga, ukiyiriza, ukinginga Imana, ariko ukaza ubona bidaha bigenda, umenya yuko uri mu kigeragezo. Kandi ibigeragezo byose ntabwo tubiterwa na Satani gusa. Hari ikigeragezo Imana itugerageza kugira ngo irebe uko tumeze, kugira ngo irebe uko tuyifasheho. Haleluya! Amen, amen. Kugira ngo irebe uko duhagaze, nimba tukiyizeye, nimba ibyiringiro zacu bikiri kuri yo, nimba tuyizeye yuko idashobora kudutererana nubwo yoba icecetse gato, ariko irebe ko kwizera kwacu kugifashe, irebe ko kwizera kwacu kukiri kuri yo, kutari ku bantu cyangwa ku bigirwamana. Imana yo mu ijuru izitubona muri iyi si nk'abatuye mu kigeragezo gusa. Dutuye mu bigeragezo, dutuye mu bintu bidusonga, dutuye mu bintu byotuma dutandukana n'Imana. Ariko Imana izitureka kugira ngo ibanze irebe uko tumeze, cyangwa se irebe kwizera kwacu uko kumeze. Na Yesu ubwo yari hano mu isi, yageraga ku bantu akababwira ngo: "Kurikira, ikorera umusaraba wawe ukurikire." Imana irabizi yuko tugira imisaraba, Imana irabizi yuko tugira ibigeragezo, Imana irabizi yuko dufite ibitugoye, Imana irabizi yuko umuntu wese afite ikimugoye n'ikimusonze. Ariko Yesu ubwo yabwiraga abantu ngo: "Ikorera umusaraba wawe unkurikire," si uko imisaraba yose yanganaga, si uko uburemere bw'ibibazo byabo byose byanganaga. Ariko hari umwanditsi wavuze ngo bamwe ngo bari bafite ngo umusaraba uremereye nk'ibiro 50, uwundi umusaraba ukaremera nk'ibiro 25, uwundi umusaraba ukaremera nk'ibiro 100, gutyo gutyo. Umuntu wese uburemere afite, ikibazo ufite, umuntu wese aza yumva ko kimuremerereye cyane, kandi umuntu wese akumva yuko ikibazo ciwe aricyo kiremereye kurusha icy'abandi. Ariko hamwe n'ibyo, muri uwo mwanya, muri icyo kibazo ufite, muri izo ngorane uhawe uhura nazo, muri ubwo bukene uhawe uhura nabwo, muri ubwo bupfakazi wahuye nabwo bwo kurera abana wenyine, muri izo ngorane z'abana kutumva, muri izo ngorane z'ubuhunzi, muri izo ngorane z'ibibazo bitandukanye, ntubasha kubivuga ngo mbirangize uyu mwanya, ariko Imana yacu izitubwira ngo: "Nimunyikoreze amaganya yanyu, kuko nita kuri mwebwe." Amen. Haleluya! Amen. Uburemere bw'ikibazo mfite, uburemere bw'ikibazo ufite, ntabwo Imana ikinaniwe, ariko iriko irasaba, ikagusaba nanjye ikansaba, ikakubwira ngo: "Mbwira ikibazo cyawe, nyikoreza ikibazo cyawe, nyikoreza amaganya yawe, kuko ari njyewe uzawita kuri wewe." Imana izi ibibazo duhura nabyo, izi ibibazo dufite, izi ngorane dufite, ariko izikenera yuko tuzikuraho tukayiheza, kuko ariyo ifite ubwo bushobozi. Amen. Kenshi twamara kubona turasenze, kenshi twamara kubona dusenze imyanya miremire, bamwe bakaba boshika intege, agashobora kuvuga ngo: "Jewe Imana ntizinyumva, jewe Imana ntimba hafi, jewe amatwi y'Imana ntazanyumva." Ariko mu by'ukuri Imana yacu tuba hafi, ntizibesha. Imana izitugirira neza uko bukeye n'uko bwije, ariko no muri cya kibazo zikenera yuko tuguma tukayizera. Haleluya! Amen. Amen. Tureke gucika intege. Tureke gucika intege, nubwo woba warasenze ibihe birebire, nubwo woba warasenze umwanya muremure, nubwo woba warasenze ukaba nk'ucika intege. Ndakubwiye ngo na Isiraheli Imana yagaze ibabwira ngo: "Mbaye mbaretse akanya gato." Amen. "Mbaye mbaretse gato, ariko nzabagarukira. Nzabagarukira mfite imbabazi nyinshi. Nzabagarukira nubwo nabarakariye, ariko nzabababarira kandi bababarire n'imbabazi nyinshi." Amen. Kenshi twabonye kuko twarihaye umutwe w'ijambo, twarihaye guceceka kw'Imana. Ese Imana iziceceka zagenze gute? Birashoboka ko uza usenga ntumenye icyatumye Imana iceceka. Birashoboka ko uza usenga imyanya miremire cyangwa se iminsi miremire, ariko ntushobore kumenya uko Imana, impamvu yatumye Imana iceceka. Reka turebe impamvu zitanu, izo natoranyije, nubwo ari nyinshi cyane, ariko hariho impamvu zitanu zituma Imana iceceka. Haleluya! Amen. Amen. Hariho impamvu ziza zituma Imana iceceka, tukagira ngo Imana yatwihoreye. Twasenga tukagira ngo Imana ntihaye twumva, twayitakira tukabona itadutabaye vuba. Ariko hariho uburyo nka bungahe nashoboye gutoranya kiza gituma Imana iceceka. Impamvu ya mbere iravuga ngo ibyaha. Icyaha nicyo kiza gituma Imana iceceka ntiyumve gusenga. Icyaha nicyo kiza kidutandukanya n'Imana. Icyaha nicyo kiza gituma Imana yerekerayo, ntiyumve amasengesho yacu. Ibuka wa munsi Yesu ku musaraba, n'umwana w'Imana, umwana wayo Yesu, ubwo yari amaze kwikorera ibyaha byacu hariya ku musaraba, ngo bimuremerereye cyane, ngo Imana ibasha ngo kumwerekeza umugongo. Yesu ngo abona yuko Imana itagihaye imureba. Yesu abona yuko Imana yamwerekeje umugongo, ngo arataka, arataka, aravuga ngo: "Eloyi, Eloyi, lama sabakitani," ngo bisobanurwa ngo: "Mana yanje, Mana yanje, ni iki kikundikesheje?" Icyaha nicyo kiza gituma Imana yerekerayo. Imana yerekeyeyo kubw'ibyaha by'abari mu isi byari bimaze kuzura umwana wayo. Yari abyikoreye bimuremerereye. Imana ibasha kwerekerayo, ariko ntiyamuretse, yaramutabaye, ibasha kumusubizamo imbaraga. Umwanya yavugaga ngo: "Ntibibe kuko nshaka, ariko bibe uko ushaka." Amen. Icyaha nicyo cya mbere, cya mbere kiza gituma Imana itatumva. Turabisanga mu gitabo, muri iki gitabo nyine cya Yesaya 59, umurongo wa mbere. Haravuga ngo: "Dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, n'ugutwi kwe ngo ntikwapfuye ngo ananirwe kumva. Ahubwo gukiranirwa kwacu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso, ikanga no kubumva." Iri ni ijambo rya mbere riza rituma Imana itatwumva. Nicyo kibazo kiza gituma Imana itwima amaso, nicyo kintu kiza gituma Imana itatwumva ibyo duhaye dusaba. Hari ahandi ijambo ry'Imana riza rivuga ngo amasengesho y'umunyacyaha ngo ni nk'ikizira ku Mana. Imana ntizayumva amasengesho y'umunyacyaha. Ariko se urashobora kwibwira ngo umuntu wese utarasubizwa, uravuga uti: "Noneho mama ariko aratubwira ngo ya mayitaje yose ntarasubizwa ni uko mfite ibyaha." Oya, uraza kumva ibindi biza bituma udasubizwa. Icyo ni icya mbere tuvuze, icyaha kiza gituma umuntu adasubizwa amasengesho. Si uko Imana iba yananiwe. Si uko Imana iba idahaye yumva, si uko Imana ukuboko kwayo kwananiwe gukiza, ariko ibyaha iyo byaturemerereye mu mitima biza bituma Imana itwima amaso, biza bituma Imana ituja kure. Twasenga tukaza dusa n'ababa bakubita ku rutare, ntitubashe kumvirwa. Icyo ni ikintu cya mbere kiza gituma Imana yitandukanya natwe, Imana yitandukanya n'umuntu, Imana itumva uko uhawe isenga cyangwa se icyo uhawe isaba, kuko ngo amasengesho y'umunyacyaha ni ikizira ku Mana. Ariko hamwe n'ibyo, reka nkubwire ikindi kintu nacyo kiza gituma Imana iceceka, idacecekeshejwe n'uko uri umunyacyaha. Irindi jambo rya kabiri riravuga ngo ni ugukiranuka. Gukiranuka nako kuza gutuma Imana iceceka. Imana igaceceka, ikabanza igasa n'idahaye kubona kandi ukiranutse. Nicyo gituma ijambo ry'Imana ridusaba ngo tuza duhora kwisuzuma muri twe, tumenye nimba dukiranukiye Imana, tumenye nimba mu mitima yacu nta kiducira urubanza, tumenye yuko imitima yacu nta kiturega kirimo. Umutima w'umuntu ni wo wa mbere kumucira urubanza, umutima w'umuntu ni wo wa mbere kukubwira ngo wakoshe, umutima w'umuntu ni wo wa mbere kukubwira ngo nubwo uhaye wiyoberanya ariko warabikoze. Umutima w'umuntu niwo uzi ukubwira ngo nubwo uhaye uhakana warabikoze. Twisuzume rero mu gihe duhaye dusenga, mu gihe duhaye duhura n'Imana, dushaka guhura n'Imana, tumenye neza ko ari icyaha gihaye gituma tudahura n'ubwiza bw'Imana, cyangwa se Imana itadusubiza amasengesho yacu, cyangwa nitumara kumenya yuko nta kibazo dufite mu mutima, nta kibazo dufitanye n'Imana yacu, usenge wihanganye, uzi yuko Imana izagusubiza. Mu gitabo cya Yobu, igice cya mbere n'umurongo wa mbere, haravuga ngo mu gihugu kimwe cya Usi hari umugabo witwaga Yobu. Uwo mugabo ngo yari akiranuka cyane, kandi ngo yakoraga ibintu byose bitunganye. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen, amen. Ngo yakoraga ibintu bitunganye byose, ariko umunsi umwe ahura n'ibibazo, kandi ibibazo tuza tubona ko bikomeye cyane. Yahuye n'ikibazo gikomeye, ariko ngo Imana iraceceka. Ko kubona ukuntu Imana yari kwirata, ikarata umukozi wayo Yobu, ikamubwira Satani ngo wabonye ngo inshuti yanje Yobu, wabonye umukiranutsi wanje Yobu, ariko ibintu bimubaho Imana iraceceka. Yobu we ntiyari yamenye ko Imana yamutanze. Yobu we ntiyari yamenye ko Imana yashatse kumuratira Satani. Satani nayo umurimo wayo ni ukugerageza, ni ukwica no kurimbura, ariko igira ngo irafatisha Yobu. Ariko kubera yuko Imana yari yafashe umutima wa Yobu, Yobu ntiyava ku Mana yiwe. Imana yo mu ijuru ihabwa icubahiro. Amen. Turumva ko yagize ibibazo byinshi. Ijambo ry'Imana riza ritubwira ko yabuze abana biwe, abura ubutunzi bwiwe, abura umubiri wiwe. Icyo gihe nta cyaha yari afite, nta cyaha yari yakoze, ariko Imana yari ihaye ishaka kumwiratira Satani ngo imwereke yuko biriya bintu atari byo bituma akiranukira Imana, kuko Satani yari yabivuze. Ibwira Imana iramubwira ngo Yobu se yoreka kugukiranukira, si biriya bintu wamuhaye, si bariya bana wamuhaye. Ariko Imana ishaka kumwereka yuko atari byo. Satani iza yibwira byinshi kuri twe, Satani igatekereza byinshi kuri twe, ariko ni ikinyoma gisa. Satani ibyo itekereza kuri twe ni ikinyoma gusa. Yobu yari yaramumatanye n'Imana, Yobu yari yarahaye Imana umutima wiwe. Si ibintu byatumaga, si abana batumaga Yobu akiranukira Imana. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo Yobu kubera gukiranuka kwiwe Ngo abana biwe bahoraga baja mu birori, ngo bwaca akazana ibitambo, agatamba, akavuga ngo birashoboka ko abana banje boba bacumuye ku Mana, birashoboka ko abana banje baba bagenze ukudakwiriye, ngo agashobora kubatambira ibitambo kugira ngo Imana ibabareho gukiranuka. Mu by'ukuri Yobu yari umukiranutsi w'Imana utangaje, ariko umwanya yabayeho ahayiganyira umubiri uhaye umurya, yabuze abana biwe, yabuze amatungo yiwe, Imana yaracecetse. Wumve yuko Imana itaziceceka gusa mu kibazo cy'icyaha, ariko no gukiranuka nako izibasha guceceka kugira ngo irebe uko tuyikunda, irebe uko tuyinambyeho, irebe uko tuyifashe no mu kibazo. Umukirisitu uba umukirisitu igihe cy'umunezero n'ibyishimo, ariko umwanya w'ibibazo agata, burya ntaba ari umukirisitu wamenye neza. Umukirisitu wamenye neza azayihanganira mu byishimo, akihanganira mu munezero, akihanganira mu byago, akihanganira mu bukene, akihanganira mu ndwara, akihanganira mu ntambara, akihanganira mu bimugerageza byose. Niwo mukirisitu nyakuri. Uyu yabonetse ari umukirisitu nyakuri, yabonetse ari umukiranutsi imbere y'Imana, kuko yahuye n'ibyago byinshi ariko abasha kubihagararamo neza. Hari umunsi yabashe kuvuga ati noneho reka nipime ku minzani, reka ndebe ko byoba bishoboka ko noba naracumuye ku Mana, byoba bishoboka ko noba naragize icyo nkosha imbere y'Imana, reka nipime ku minzani ndebe yuko ngihaye nkiranuka. We wenyine yari yiyizi ko ari umukiranutsi, kandi hari aho yabivuze mu gitabo cye, aravuga ngo nzakomeza gukiranuka kwanje kugeza ngeze ku myugariro y'ikuzimu. Abasha gukiranukira Imana, ariko umunsi umwe aravuga ngo henga nipime, ngo reka nipime ndebe ko nkihaye ngendera mu gukiranuka kwanje. Waripima asanga aracari umukiranutsi. Nituzoza duhura n'ibibazo, tuza twipima tumenye ko tugihaye tugendera mu bushake bw'Imana, tugihaye tugendera mu gukiranuka kw'Imana, tugihaye tugendera mu kwera kw'Imana. Nibwo rero tuzabasha kwihanganira ibigeragezo nta kiturega mu mutima. Ariko iyo umuntu afite ibimurega mu mutima, kwihangana kuza kuba guke. Ariko iyo wihanganye uzi yuko nta kibazo ufitanye n'Imana, uzabumva wihanganye. Yobu ngo ashobora kubaza Imana, ashobora kubwira Imana ati se niki nakoshe, icompa ngo Imana ize ngo tuburane, kuko yari yiyumvishije kuko ntacyo yacumuye ku Mana yiwe. Ariko abasha kuvuga ati campa Imana ngo tuburane. Yari asa nk'uvuze ati Imana ga yarandenganyije, ariko icampa ngo Imana ize ngo tubashe kuburana. Imana ngo imubaze ibibazo 60 ngo aburane igisubizo na kimwe. Amaze kubura igisubizo na kimwe, ngo aravuga ngo nahoraga nkumvisha amatwi, none uyu munsi ndakubonye. Mu by'ukuri Imana yacu ntaho twoyifatira ngo tuyibwire ngo yakoshe, ngo yananiwe kudukiza, cyangwa ngo yacecetse yatwihoreye. Imana yacu ni nziza, izikora ibintu byose ibizi kandi ibifitemo intego. Yari ihaye ikenera kwereka Satani kuko Yobu ari umukiranutsi wayo, yayikiranukiye afite ibintu, ayikiranukira byanyazwe byose, ayikiranukira afite abana, ayikiranukira bagiye. Icyo ni cyo Imana izidushakaho kugira ngo irindi jambo rya gatatu kore riravuga ngo Imana iziceceka mu bibazo byanuka zacu kugira ngo irebe kwizera kwacu mu bibazo zacu zose. Iziceceka iyo duhaye tuyisenga, iyo twahuye n'ibibazo, kugira ngo irebe kwizera kwacu, irebe kwizera, irebe kwizera kwacu ko kudashingiye kuri bya bintu, irebe kwizera kwacu ko kudashingiye kuri bwa butunzi twabuze, Irebe kwizera kwacu ko kushingiye kuri ba bana twabuze, ariko Imana izireka ikatureka kwacu kuto kugira ngo irebe kwizera kwacu. Aburahamu yahuye n'ikibazo cyo kubura umwana. Nzatekereza ngo iri jambo ku bantu bubatse ni ijambo rikomeye cyane. Abantu kubaka urugo cyangwa se gushakana, mwamara mukabura umwana, nzambona ngo none nicyo kigeragezo cya mbere kibaho mu buzima bw'abantu. Ni connexion, haragaruka nta kibazo. Connection kati. Aravuga ariko ubushobozi. Aragaruka wenda. Ngo Imana iziceceka kugira ngo irebe kwizera kwacu. Yacecetse ireba kwizera kwa Aburahamu igihe yamusabaga umwana we umwe w'ikinege yari yamuhaye. Imana ishaka kureba kwizera kwe ko kugifashe. Imana yari izi ko kwizera kwa Aburahamu, Imana ishaka kureba ko ikimukunda nk'uko yamukundaga kera ataragira umwana. Bwana asifiwe. Amen. Ariko Imana ishaka kureba ko kwizera kwe kugifashe, imusaba umwana. Iyo isitoriya murayizi. Aragenda aja kumutamba, Imana irabimenya neza kuko Aburahamu akikunda, kandi kwizera kwa Aburahamu kugifashe ku Mana. Ibyo irabikora. Nowa ngo yari atuye ahantu hataba no ku nyanja, hategereye n'inyanja. Ngo yari atuye mu gihugu kitaragwamo imvura, ariko ishaka kwerekana kwizera, kureba kwizera kwa Nowa ukuntu abigenza, akabyemera, akemera kubaka inkuge, akemera ko imvura izagwa kandi itaragwa n'umunsi n'umwe, ariko arabikora. Yesu ashimwe. Amen. Arabikora. Amaze kubikora, Imana irabibona ko kwizera kwa Nowa kugifashe kandi gukomeje, kwizera ibyo atarabona, kwizera ibyo Imana yamubwiye akabikora. Imana izishaka ngo nitubwira ikintu tugikore, kandi twizere ko ariyo yabivuze, kandi twizere ko ariyo izabikora. Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro, kuko aba bagenzi bacu batweretse akarorero keza, berekana kwizera kwabo ko kugifashe, kudafatiye ku bintu, kudafatiye ku bana, ariko kwizera kwabo kwizeye Imana ihoraho. Barabikora kandi bashimwa n'Imana. Ikintu cya kane, Imana iziceceka mu bibazo byacu kugira ngo ituremere amashimwe, ituremere ubuhamya busha. Mu by'ukuri ko ndashaka kuvuga ngo no mu gihe Imana yacecetse, no mu gihe twagize ibibazo byinshi, tukabona yuko Imana itagihaye itwumva, tukabona kuko Imana yatinze kudusubiza, tuza tumenya kuko imbere ari heza, tuza tumenya yuko hari ibyo Imana iduteguriye imbere, tuza tumenya yuko nta mvura idahita, tuza tumenya yuko nta joro ridaca. Imana iziba yaduteguriye ibizaba, cyangwa se amashimwe, cyangwa se ubuhamya busha. Imana yo mu ijuru niyo kwizerwa, kandi izituremera bishasha, ikaturemera ibyiza. Imana ishimwe kandi ihabwe icubahiro. Amen. Amen. Ikintu cya gatanu nicyo tugiye kurangirizaho. Imana iziceceka iyo turi mu bibazo duhora dusenga kugira ngo idukuremo kwikubita ku mutima. Nikora ikintu twahagurutse, umuryango wahagurutse, Amen. amafaranga yabonetse, ibintu byose byabonetse, tukaja ku bitaro bikomeye, tukaja mu bisubizo bikomeye by'amafaranga bibasha gukemura cya kibazo dufite, ariko Imana naho hazabaho iceceka, ariko ikarindira yuko ikaturinda kwikubita ku mutima, ngo ejo tuzavuge ngo ni amafaranga yabikoze, ejo tuzavuge ngo ni famille yacu yahagurutse, ejo tuzavuge ngo ni umugabo wanje wahagurutse, ariko ikaturinda kwikubita ku mutima. Mu bibazo byacu byose tuza dushira Imana yacu imbere, turebe ko Imana yacu ariyo ishoboye byose. Nubwo twoba turi mu bitaro bikomeye, nubwo twoba turi mu butunzi bukomeye, nubwo twoba turi mu muryango ukomeye, ariko hari icyo umuryango utadukorera, hari icyo ibitaro bikomeye bitadukorera, ariko Imana yacu izikenera kutwereka yuko tudakwiriye kwizera bya bindi, ngo ejo tuzavuge ngo ni ibitaro bikomeye, ni abaganga bakomeye bambaze, ni abaganga bakomeye bamvuye, ariko igashaka kutwereka yuko dukwiriye kwikuramo ibyo, ikadukuramo ibyo kugira ngo duhore twiringiye Imana, kuko nimba n'abaganga batuvuye tugakira, nimba twakoze imirimo ikomeye, tubone ko ari Imana yabikoze. Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro. Amen. Reka Imana idufashe kugira ngo twoye kwiyiringira, twoye kwiringira imiryango yacu, twoye kwiringira ibihugu byacu, twoye kwiringira abagabo bacu n'abana bacu, twoye kwiringira abagore bacu, twoye kwiringira imiryango yacu, ariko twiringire Imana, kuko Imana ariyo izidukorera ibikomeye. Imana niyo izikora umwanya wayo ushitse, Imana izikora ku mwanya wayo, Imana izicece ku mwanya muto, ariko Imana ikatugirira imbabazi, ikadukura muri bya bibazo kugira ngo tubashe kuzagira amashimwe. Turimo kumva amashimwe aseruka hano cyangwa se avugirwa hano, ni amashimwe Imana yacecetse igihe kirekire. Iyo mpanuba ubuhamya bwa Roza, mvuga ngo Imana yaracecetse igihe kirekire, ariko kwari ukugira ngo agire ubuhamya bunini, ko agire ubuhamya burebure, kugira ngo azabubwire n'abandi, natwe bidufashe. Hari aho umuntu ashobora kugira ikibazo ukavuga uti wa Imana ya Roza, Imana ya Nyashimwe, Imana y'uwundi wese uwo wumvishije ubuhamya bukomeye, Imana yacecetse igihe kirekire, ariko Imana iza kumuhindukirira. Imana yavuze ngo mbaye ncecetse gato, mbaye nkuretse gato, ariko hari umunsi nzakugarukira, hari umunsi nzagutabara, hari umunsi uzavuga amashimwe, hari umunsi uzavuga gukomera kw'Imana. Imana ibihaye turemera amashimwe, Imana ibihaye igira ngo tuzayigaragaze, Imana ibihaye igira ngo tuzayibwire n'abandi kugira ngo bareke gucika intege. Ni ukuri Imana yacu nticecetse, Imana yacu ntinaniwe gukora, Imana yacu ntifite amaboko ananiwe, Imana yacu ntifite kutureka, ariko izitureka gato kugira ngo irebe kwizera kwacu, kugira ngo irebe ibyiringiro byacu aho bishingiye, nimba ari ku bantu cyangwa nimba ari ku Mana yacu. Imana yacu iduhe umugisha, itugirire neza. Yakobo yashoboye kubyandika aravuga ngo hahirwa umuntu wese wihanganira ibimugerageza. Hariho byinshi wahura nabyo mugenzi, hariho byinshi bikubabaje, hariho byinshi bikubuza gusinzira, hariho byinshi wasabiye kenshi, hariho byinshi wafungiye kenshi, hariho byinshi wiyambaje abandi, ariko Imana irakubwiye ngo uyu munsi ndagutabara. Umunsi izakwerekezaho ikiganza cyayo, uzavuga amashimwe yayo, kandi izaba ariyo ntego Imana yatumye iceceka, izaba ariyo ntego yatumye ibanza guceceka kugira ngo ikuremere amashimwe. Imana yo mu ijuru itugirire neza, tubashe kwihanganira. Ibitugerageza byose, tubashe kwihanganira buriya bukene, tubashe kwihanganira ziriya ndwara, tubashe kwihanganira ziriya ntambara, kugira ngo umunsi umwe tuzavuge ibikomeye by'Imana, kugira ngo umunsi umwe tuzavuge gukomera kwayo, kugira ngo umunsi umwe tuzagire amashimwe mashasha, kugira ngo tuzavuge ubuhamya bushasha muri twe, kuko twabonye Imana kandi Imana yadutabaye. Imana yo mu ijuru tugirire neza kugira ngo tubashe kwihanganira ibitugerageza, kuko hari umunsi tuzavuga amashimwe y'Imana, tukavuga gukomera kw'Imana. Ijambo ry'Imana nirituganze. Amen.